Eh murakoze cyane banyita Abdul guturuka Nyabugogo gatsata numukunzi wa Sport ukomeye cyane wibihe byose comeback y'ibitego 4 uyakirego ebana comeback y'ibitego 4 ni kigaragaza yuko Rayon Sport ni ibingibi nibyo tuba dushaka nishaka niba gutsinda igitego niyo badutsinda bibiri tukagomba tukabigombora iyi niyo Rayon Sport ari kinana nishaka byagaragaye ko neza Rayon Sport ubu ngubu iyi niyo bakino bintu yo bakina kuri match ya Bugesera nago baradusezereye mu gikombe cy'amahoro ibi nibyo tuba dushaka eh urucaca rwo narwo ruri mu marembera aba urucaca rwo nago babwira ngo ngo naruvuga iki irana irana n'amanota 3 Kiyovu nzayikubita nyine nibya bindi nyine zisombe nzayishira hasi abana bo cyaro bayira irasombe kubera ko Kiyovu nayo igira umunyamugi ndagira ngo bazaze bagaburire AS Kigali izagireba neza ubujyo football ikinwa sibyo bareke nimba mubonye AS Kigali yahuza gurica ni ikipe iciriritse cyane nyicanze baro igira umujinya ahubwo dore nimba ari byo babatoza bikinira rugobi cyo koza rugobi yo barayishoboye pe simba wabibonye ni bakina ibipfutsi sinzi nimba wabibonye bro umwaka w'imikino wabonye gute kuri Lyon nago navuga ngo byagenze neza neza ijana ku ijana ariko hari ibintu byinshi byakosotse muri uno mwaka guhera mu buyobozi ubuyobozi bwashyizemo imbaraga bugaragaza ko ari ikintu bubikereye Rayon Sport ko Rayon Sport ari ekipe igomba kugira gahunda ikagira no ikagira n'intego ibyo bintu byarabaye kandi koko Jean Fidèle ari kubyubaka ikosa rimwe yakoze nawe yemera yanasabiye n'imbabazi nukutegera abantu bazi bya football gukora rekiritoma bonye ko baratubure cyane urabona abantu bakinyi yagiye tuza nabo na Charles Barre bari hasi barago bari kubwirwa Rayon Sport ba Paul Gomez bagogo Kamara warabibonye abakinyi urabona ko avuyemo ubona ko havuyemo abakinnyi batatu bonyine cyangwa bane ikipe igahita isubira hasi ntabwo ariko icyo byagagombye kugera n'uko twarukirise nabi ariko uyu mwaka ntabwo twatwayemo na Super Coupe ntabwo navuga ngo iranda iyo dutsinze umukeba iyo dutsinze umukeba burya nubwo twabura igikombe muri cya shampiyona cy'amahoro ariko nyine tuba turi aribyo tugomba kwiga football no kwiga hari ibintu Rayon Sport zigomba kuzakosora kandi yarabitwijeje ko umwaka utaha Rayon Sport ari imashini tugiye kumarura za kirimbuzi za zindi zirimbura zikarimbura amabuye dushaka umwata kucenga gacenga n'ibya Jean Fidèle ni umukunzi wa Rayon Sport murabizi ahantu hose nge Rayon Sport ndayikunda kandi ndanayemera mutuzo twiritira abakinnyi bashoboye ba rutahizamu bakomeye cyane ku Rwanda mpuzamahanga umwaka utaha ntabwo dushaka igikombe kimwe ntabwo dushaka icya shampiyona ntabwo dushaka icy'amahoro byonyine turashaka no kujya mu matsinda tukatwa muri Champions League twabikoreye kandi turashkumbuye byabiye niko bimeze kandi ngo ngewe rero banyita Fatuma guturuka imuhanga mama Rayon Sport ngewe reka nkubwire pe si dutsinze AS Kigali turishimye nta kibazo gukora Rayon Sport turayikunda kubitsinze turi rwose turishimye kuko tuyikunda ariko reka nkubwire ibi bintu byabaye muri Rayon Sport uyu mwaka tubereye impfabusa tubuze igikombe na kimwe shampiyona iragiye cy'amahoro kiragiye turimo turarwana Big Four nayo ntabwo turayizera neza sibyo ni ukuvuga ngo rero ikintu dusaba ubu buyobozi rwose nta kintu butumariye n'ikintu gitoya nta kintu butugaragarije ntibutweretse yuko budukunze ntibutweretse yuko buturi inyuma ahubwo icyo dushaka ni uko nimba ari cyo bahindura bagihindure ubutaha bagura abakinnyi ku buryo nta nubwo ari n'igikombe gusa ngiye ikintu nshaka ni amatsinda ndashaka kugaruka muri bya bihe bya Rayon Sport by'amatsinda tugenda tugakubita umwarabu umwarabu akaza tugashwanyaguza yanga ikaza tugakubita ibyo bihe nibyo nshaka kugira ngo Rayon Sport yongere igaruke ku murongo icyo dushaka ni uko ubuyobozi bugira ikintu bukora bakatugurira abakinnyi murakoze cyane ngiye nitwa Gikundiro shwanyaguza Rucago ayo mazina niyo banyita ayo ababyeyi ni Nsengeremye Boniface uyu munsi mwabonye ko twatangiye umukino nabi ariko mu by'ukuri usotushoje neza by'umwihariko rero uyu munsi ndabona nta kibazo ni ibyishimo nk'abareyo uyu mwaka w'imikino wo muri rusange ubona gute kuri Rayon Sport uyu mwaka w'imikino twarahombye cyane bo ni ukuvuga ngo twagize abakinnyi urabonye ko twatangiye umwaka dukina na APR tuyitsinda ibitego bitatu ku busa murabyibuka kuri cya gikombe cya Super Cup ni ukuvuga ngo izira mbaraga twari dufitemo abakinnyi buriya twari twarabonye bageze kuri bane bari abatitireri mu ikipe uyu mwaka tuwurangije ni abarimo uretse Muhire Kevin wiyongeyemo akaza nawe ubona ko ari wenyine ari nawe tugendeyeho ngira ngo uyu mwaka murabona yuko
dushoshe nabi niyo mpamvu tutagize igikombe na kimwe dutwara muri champion nuko nabi ikintu nasaba ubuyobozi rero nukuvuga ngo guhera kuri defense guhera kuri defense hagati nawo dufite attack yo neneho tumaze imyaka meruka attack muri Rayon Sports guhera ku bwa Diarra Ismaila Diarra ndamumura mwibuka hajeho Kamara hakomezaho ba Serupongo hazamo bajiro rimwengo hari abataka twagize muri sport tukaza tuzi ko byiburi bitagwa bikeye ari bitatu none uyu munsi kubwa kuri Nongoma Jean Fidel wa Yesu ntago yigeze dushakira abataka ngo twishime hazamo nana hazamo Gera bahita babatwara ibyo ni ibintu byatubabaje nk'abareyo niyo mpamvu ubona abafana bacitse kuri stade nukuvuga ngo Rayon Sports irakunzwe mu Rwanda no mu mahanga barabizi nukuvuga ngo rero ikintu nje navuga kuri kubijyanye n'uyu mwaka nibadufashe badushakira abataka badushakira abakinnyi sikora iradufashe turayishimira neno na komite yacu ikibazo tubonamo abantu bagura abakinnyi bameze gute ikibazo nje ndi kukibona kurari bari abantu bajya kuzana abakinnyi bashinzwe kugura abakinnyi njyewe nago nzi umuntu ushinzwe kugura abakinnyi muri Rayon Sports imana gusa ndamusabiye umuntu uzi kugura abakinnyi muri Rayon Sports ngimana izamuhane kuko yaduhemukiye muri uyu mwaka ushize imana izamuhane noneho undi muntu uzagura abakinnyi muri Rayon Sports wa muvandimwe we agerageze areke ibintu byo kongera kuturisha umutima rero abantu abana bararize abagore baranungurutse abagore baratwanze twarahombye urumva ntabwo tukirya turataha tukarara hanze ni ibibazo bikomeye turananutse n'agahinda dufite rero nagende akosore dore tubuze umwanya n'umwe dusigaye ku rugo aya marira turimo kurira ni ukubera umuntu waguze abakinnyi kuba dusigara ku rugo turarize njye nabivuze abantu umuntu waguze abakinnyi uwo ari we wese wicuye agende yitekereze murakoze ibona nitwa Emmanuel ngenda umukunzi wa Rayon Sports nkunda Rayon Sports kuva kera ndi umwana hari ikintu nshaka kubabwira nanisabira abayobozi ntago dufite ikipe mbi twari tunafite ikipe nziza ahubwo ikipe yacu ikibazo yagize ni kimwe barekuye abakinnyi mu gihe tubakeneye ayo makosa y'abantu ntibazongere kuyakora mu yindi myaka nimba shampiyona irimo abakinnyi nibarangize umwaka ni ibyo ngibyo